Ibyasohotse mu binyamakuru mu mpera z'icyumweru mu Rwanda, mu karere no mu mahanga ya kure, mugiye kugezaho nanjye Emmanuel Senga wa Bwakeye TV. Bwakeye TV, RSPFO na Radio Urumuri, ngarutse kubagezaho ibyasohotse mu binyamakuru, bukaba ari nimero ya 4, ariko uyu mugoroba ho ndabagezaho ibyasohotse mu binyamakuru bifite umwihariko. Umwihariko nashatse kubagezaho, nagira ngo mukomeze mushishoze murebe uko igihugu gishobora gusenywa na bene cyo kubera ingeso ya kamere munyarwanda. Iyo ngeso ya kamere nayo ndahita nyibabwira, ni ingeso dusanganywe, kandi mbasabe ko buri wese yakwisuzuma akareba urwego agezeho mu kuyimakaza. Bamwe bavuga ko ikomoka ku ngoma ya cyami, ariko ugiye ku giti cyanjye ntabwo byemera. Abandi bakavuga ko ari ingeso ifashe ku munyarwanda utashobora gusobanura. Niba ku ngoma ya cyami ubuhake bwari bushingiye ku nka, babitwara nk'abahakirirwa babishingira ku ki? Bamwe muzambwira ngo ni ukugira ngo babone indonke z'akazi. Aho mpita mbasubiza ko atari byo. Reka mpite mbitangira urugero rusekeje. None wambwira ute ko umuntu wahunze FPR asubira inyuma akajya kwibera intore kugeza n'aho usanga imushinga akazi itamuhembera, ahubwo ibiramambu ugasanga yiga akimara ngo akunde ayishimishe, akunde avugwe, maze ukambwira ngo akurikiye indonke z'akazi aho ngaho? Atubyumve, ese kuko ni indonke z'akazi? Ingero ni nyinshi muri ibyo bihugu dutuyemo, muri ibyo bihugu abantu bagiye bahungiramo, dusangamo ingero nyinshi aho uzabona abenegihugu bahunze, ariko ugasanga bashaka kujya kwiyerekana neza ku ambasaderi, bakazindukira kuri ambasade, ugasanga bashakisha ikintu cyose bakora kugira ngo bashyikirize bagenzi babo, abanyarwanda bagenzi babo, babita ibigarasha, babita amazina abonetse yose, yibagije uko uwatse ubuhungiro uvuga. Uhunze ubutegetsi bwica, bufunga, bwambura abaturage twabo, butemera kwishyira ukizana kwa buri muntu, mbese muri make bwanga abanyarwanda. Iyo usubije inyuma ukajya kubukorera, ukeka ko buba bwaribagiwe ibyo wavuze wakubuhungiro. Iyo rero niyo kamere yo guhakirizwa, itajya yibuka n'ibyo umuntu yasize avuze n'ibyo umuntu yasize akoze. Hari aho bisetsa ko bikanatangaza, niba n'umuntu wahunze FPR imaze kumwicira abantu mu miryango, hanyuma agasubira inyuma akajya kwirwanira no kwiyogeza, niyo umuntu yibaza ati abanyarwanda turarwaye. Muzabitegereze hirya hino iruhande rwanyu, bagizwe abayobozi n'abakangurambaga b'ibyo bita diaspora. Abo ni nabo bashinga guhagararira bene ayo mashyirahamwe, maze bagakora batikoresheje. Muzatere akajisho aho ngaho mubabarure, abo ni bo bavuga ko umuntu yavuga ko barwaye ya syndrome de Stockholm. Kuba atayizi, ni imyitwarire igaragara mu bantu bagizwe imbohe n'abandi hagashira igihe kirekire, noneho izi mbohe zigasigara zisingiza abagizi ba nabi
zibagaragariza urukundo ruvanze no kubabarirwa kugira ngo zirebe ko zarenze iminsi. Abo bantu niko bitwara kandi muzabyitegereza musanga ari ukuri. Niko bimeze kuri abanyarwanda baba bazi ko FPR yabiciye ariko bakarenga bakayiburanira. Igitangaje muri ibi ariko nuko baba batayobewe ko FPR bahema ariko bagakomeza bagahakwa. Icyo nabwira aba ngaba ni ukumenya ko iyo hisemo bene iyo nzira uhora mu mihangayiko. Icyo ni ikintu buri muntu wese azi. Iyo hisemo bene iyi nzira yo kujya gukorera FPR ntabwo umenya igihe bizarangira, ntumenye igihe izaguha cya gihembo cya nyuma, uhora uhangayitse. Imihangayiko y'ubwoko bwinshi. Uba uzi neza ko ntawe ugukunda, ko bagukoresha gusa ku nyungu zabo. Ntuba uzi igihe icyo uzamara ku ibere cyangwa se uzihanganirwa. Kandi uba uzi neza ko ibintu nibiramuka bihindutse uzakurikirana. Ibyo bintu uba ubizi. Gukomeza kubaho gutyo rero ni amahitamo akomeye. Mvuga ko ari amahitamo akomeye kuko uba wirengagije imbaga igoka, imbaga y'abaturage igoka, ntuyivugire ugahitamo uruhande rw'ukandamiza ku buryo uba wararangije kwicira urubanza. Ibyo turimo kumva mu bihugu bya Afurika cyane cyane, aho impunzi zishukwa zikagambanirana kandi zifite ingero za bagenzi bazo FPR yahaye abenda ku kazi yarangiza ikabica. Muri ibyo Kaboko yakoreye Tori, kuri Kaboko muri Zambia, maze mukurikirana amabi yose yigambye yakoze, none ngo ari ku ibere ya FPR. Ibere nyabaki niba atabikurikirana, ahubwo nategereze akanya gato, azi kandi n'ibintu byabaye ku bakoze kimwe nawe, nategereze akanya gato nawe igihembo cyo barimo kukimutunganyiriza. Hari abajya bavuga bati iyo FPR itari yakwica birimo kugushakira ibirungo. Twavugaga ibigo mu mpunzi zo muri Afurika rimwe na rimwe abantu bagashaka no kubyumva ngo kuko ubuzima buruhije. None se kubworoshya ni ukugambanana hagati yabo. Gusa ibintu byumvikana iyo bibaye mu bihugu byateye imbere, aho buri wese abeshejwe n'amategeko y'icyo gihugu no gukora. Iyi kamere nyarwanda yo guhakirizwa hari igihe isetsa nk'iyo umuntu yibutse intangiriro z'amashyaka. Amashyaka aya ngaya yashingiwe hanze, aho wasangaga abari mu myanya ya za komite nyobozi bitwara igitegetsi, hasigaye gato bakavuga ati ntuzi icyo ndicyo. Ukabona baritwara nk'abategetsi bo mu Rwanda nyine nk'uko bisanzwe. Erega n'abandi banyarwanda bakabibashyikiramo, bakaba ibyubahiro birenze urugero. Hari umuvandimwe uherutse kunsetsa ku mugabane w'Uburaya, yarambwiye ati iyo umwe mu bayobozi b'amashyaka yabyaraga, wasangaga abo twakwise abagererwa be bakora mu kujya kumuhemba muri bya bindi dusanzwe tumenyereye byo mu Rwanda. Nkibaza igituma badakopera imico y'ibi bihugu, aho usanga n'uri ku butegetsi aryozwa ibyo yakoze nkanswe kujya kumuhakirizwa. Hari undi wambwiye ko hari abategekaga ko haba protokole igomba kubakira ku kibuga cy'indege, ni ukuvuga iyo babaga bavuye mu gihugu bagiye gusura nk'amakomite yo mu bindi bihugu, kujya kurinda ibyumba byabo no kubamenyera uko uruzinduko ruzagenda. Aha ngaha ntimunyumve nawe mugira ngo hari icyo mbirwanyaho, yenda ndwanya umuco ubiri inyuma, kubera ko kujya kwakira umunyarwanda mugenzi wawe ni ibintu byumvikana kandi na byiza, ibi ngibi rwose ndabishyigikiye. Ariko iyo bijemo ibintu byo guhakirizwa, aba niho birenga urugero. Gusa n'ibikorwa harimo umuco wacu utegekwa n'utegekwa. Iyo bije muri uyu muco niho ibintu bita agaciro. Ibi rero binzanye ku nyandiko y'umunyarwandakazi abantu bamaze iminsi bashima ibitekerezo bye akunda kugeza ku bakurikira urubuga rwe rwa Facebook. Ngira ngo mwamuketse nta wundi ni Ariane Mukundemi. Sinzi ko uwashoza urubanza avuga ko uyu munyarwandakazi adafite akamaro kubera ibitekerezo bya buri cyumweru ageza ku banyarwanda, haba mu byo yise Gratitude Friday,
muzi ko atugezaho inyandiko ze zo kuwa gatanu agira igihe aba yafashe nk'umuntu cyangwa se ikintu runaka akagisingiza akacyandikaho akabishyira mu byo bita gratitude cyangwa Friday gratitude. Buri gihe abonera igikomezwa atugezaho mu ngeri nyinshi maze akagitukumbuza. Muribuka ibyo aherutse kwandika kuri Frère Helen Bernard wa Groupe Scolaire i Butare, ibyo yageze kwandika kuri Gerard Rayineza, ibyo yanditse kuri Padiri Mudashimwa, Padiri Mungwararaba na Musenyeri Kagame, ba Musenyeri Muvara, abahanzi n'abaririmbyi, none yarageze no kuri Rayon Sport Gikundiro. Ni byiza iyo twibukije amateka ku muntu, ku hantu cyangwa ku kintu, yanditse amateka ku buryo ubu n'ubu. Ariko ejo bundi yatanze igisubizo ku cyatunganya ubutegetsi bwo mu Rwanda. Aha ni naho turavugaruka cyane. Mu nyandiko y'ibitekerezo byoroshye ariko bishushanya koko akariho, bene ibi bitekerezo nabyo yabihariye umunsi wo kuwa gatatu. Iki cya nyuma yakise tuzumva ryari umutegetsi atorwa n'umuco wacu. Mwumve umutwe yagihaye, tuzumva ryari umutegetsi atorwa n'umuco wacu. Abihera ku kiganiro ngo yumvise kuri imwe mu maradiyo ahavuga ko u Rwanda rwinjiye muri Repubulika kuva mu mwaka w'1961, ariko kugeza n'ubu imibanire y'abategetsi n'abategekwa imeze nk'iyo ku ngoma y'umwami, irangwa no guhaka no guhakirizwa. Hariho gutinya ugutegeka no gusuzugurwa nawe. Kuva u Rwanda rwabaho, serivisi zose ni iz'umuntu umwe, ari ingabo, ari inzego z'ubutegetsi, noneho nawe akaziha uwo ashatse uzimurindira. Ariane Mukundente atera intambwe akagaragaza ko ari ibintu biri mu muco wacu, ku buryo n'unenga ibikorwa mu butegetsi iyo abugezeho nibyo nawe ahita akora. Akaba ariyo mpamvu abona ibi bintu biruhije kugira ngo bizatuvemo, hagomba gushakwa uburyo byakorwa, abantu bose bakabigira intego, kugira ngo noneho tuzagira igihe tugere ku butegetsi nyabwo. Urebye ubutegetsi bwatsimburanye ntacyo bwahinduye ku karengane k'abantu. Akoresha n'imvugo ikaze cyane aho agira ati, muri sosiyete yacu kuva hejuru mu bakene n'abategetsi kugera hahandi mu bakene, utegeka afata abategeka nk'ibikoresho bye nubwo abahemba. Umuco wo guhakwa ntiwigeze ucika, ahubwo mwashimbujwe indonke z'ubwoko bwinshi, ku buryo ahubwo hari n'ubwo ugomba kwiyakishwa ku muvandimwe cyangwa inshuti y'ukomeye kugira ngo nawe bizakugereho. Ngo undi baganiye yamubwiye ko Abanyarwanda bagira ibintu bibiri batinya, bakanga. Ibyo bintu ni abategetsi n'abakire. Akomeza no gutanga izindi ingero tuzi hagati yacu n'abadukorera birangwa n'agasuzuguro, kandi ubusanzwe ari umurimo umuntu agukorera agira ngo awugutungishe nawe umutungishe ikimuhemba. Urugero twafata ni nk'urugero rw'uwo bita umuboyi mu rugo. Uriya muntu agukora akazi wowe utashobora gukora, kandi kakugirira akamaro kuko ibyo yateganyije ibyo bitunga umubiri wawe. Ariko uzarebe ukuntu Abanyarwanda tumufata. Ati ni muri iyo mico yo guhaka no guhakirizwa bivamo kariya karengane gahora mu Banyarwanda. Ati ni twebwe twari dukwiye kwihindura, tumaze kwivanamo kuba abacakara. Umunsi twivanyemo kuba abacakara mu mitwe yacu, ibintu byose bizahinduka, akarengane gashire. Maze gusoma iyi nyandiko ya Ariane Mukundente, amaso yanjye yahise afunguka kurushaho. Mpita mbona ikintu nari narigeze ntekereza, ni ukuvuga ifungwa ry'abanyamakuru n'abavugira abaturage bikomeje gukataza muri ino minsi. Iyo witegereje uko habaye impunduro yo gufunga abanyamakuru n'abandi bose bavugira abaturage, uhita wibaza uti habaye iki, hateganyijwe iki, biraterwa n'iki? Igisubizo rero kiva muri uku guhumuka nagize maze kubona inyandiko y'uyu mutegarugori w'umunyarwandakazi.
ibintu ntabwo ari ibindi bikomeye. Ubutegetsi bwari bumaze kubona ko abaturage batangiye kubwibazaho, batangiye kuzamura ijwi, maze bukora nk'uko busanzwe bukora, buzimya ayo majwi. Ni ibintu byoroshye gutyo. Ibi tubona bafunga ba Karasire Aimable, ba Dr Christopher Kayumba, ba Niyonsenga Dieudonné Cyuma Hassan, ba Theoneste Nsengimana, ba Idamange Iryamugwiza, ba Abdul Rashid Hakuzimana, basangamo n'abandi bari bafunze. Ni icyo kintu kirimo gukorwa, ni ukuvuga kuzimya amajwi yari atangiye kuvuga, kuzimya ahantu hose umunyarwanda yari atangiye gutanga ibitekerezo hatinyuka. Nicyo kibazo gihari, kugira ngo bareke iki, bareke noneho umwanya wahakirizwa, kubera ko bariya batangaga ijambo barantu babikoranaga umurava, babishyizeho umwete kandi babikunda, babishaka, bazi icyo bashaka kugeraho. Noneho niyo bashyira mu buroko bakabatwara icyarimwe ari benshi, hazasigara noneho abaza bakirizwa. Ntibyatinze no kugaragara, tugiye kubibona. Icyabaye rero ni ibintu bibiri. Abanyamakuru b'inda ubu bamaze kwigira abavugizi b'ubutegetsi, kandi bazi ko bwica, bazi ko bufunga, bazi ko burenganya, bajugunye abaturage bagomba kuvugira. Ikindi cya kabiri, leta kubaha uruvugiro iragira ngo ibasimbuza abafunze, niba ngombwa izabahe n'amafaranga bakomeze bayogeze. Hasi nirwa nta igihe cyanjye ku binyamakuru musanzwe muzi n'amaradiyo n'amateleviziyo bikora mu kwaha kwa leta, ibyo ni ibisanzwe. Ahubwo ndagaruka kubo abanyarwanda bibeshyagaho bagira ngo ni abanyamakuru b'umwuga, ahubwo ari abanyamakuru b'inda. Dufite amaradiyo, dufite ibinyamakuru byandika byogeza leta. Ibyo binyamakuru ntabwo tubigarukaho, ariko noneho hari igihe habaye abanyamakuru bagendera kuri aba ngaba twavuze bafunze, bakajya batanga ibitekerezo, ukagira ngo ni abanyamakuru bavugira abaturage. Ariko ubu ngubu bamaze gufunga bariya, aba ngaba bafashe umwanya wabo, batangiye kuzamuka, batangiye kwerekana ko ari abanyamakuru b'inda, batangiye kogeza ubutegetsi, batangiye kwibagirwa abaturage, bagiye ku ruhande rw'ubutegetsi. Ndahera kukuze muri bo wigize umugenzacyaha, umushinjacyaha, umucamanza, udahema gusingiza ubutegetsi bwa FPR. Nahimana Thomas, abandi bita padiri, umusaseridoti wihaye Imana, ariko byayobeye, wabuze kuba wihaye Imana, wabuze kuba umupadiri, wabuze kuba umunyepolitiki nk'uko abivuga, wabuze kuba umunyamakuru nk'uko abikora. Uyu munsi akaba ari hariya gusa atunzwe no kuvuga. Ubu ndagira ngo mubagezeho, nyamara yagarutse mu itangazamakuru amaze gufungwa, arenganywa, ndetse amara igihe gito yerekana ko arwanya akarengane. None niba yarasezeranijwe iki ntiwambaza, simbizi. Rugari.net ye yayihinduye ubugenzacyaha n'iperereza, ubu yirirwa aririmba ibigwi bya Kagame, adatinya kuvuga ko ari we Imana ateganyije u Rwanda, nk'uko mbagezeho inyandiko ye yakoze mu kinyamakuru cye yise ngo ubutumwa bwa Rugari kuri Perezida Kagame n'umuryango we. Inyandiko yasohotse ku itariki ya 23 z'ukwa 10 2019. Rero turebe ikinyamakuru nk'uko mubibona. Tubona ikinyamakuru, nahereye ku magambo yanditswe hashize igihe. Murasoma ngo ubutumwa bwa Rugari kuri Perezida Kagame n'umuryango we. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika
y'u Rwanda Paul Kagame, mu cyubahiro tukugomba, ubuyobozi n'abakunzi bose kandi benshi ba Journal Rugari, tunezejwe cyane no kwifuriza isabukuru nziza y'imyaka 62 umaze uvutse. Imana umuremyi wacu kandi wa byose yakuremye yari gufiteho umugambi wo kuzaguhitamo ngo uyobore abanyarwanda nk'uko yahisemo Mose ngo ayobore Abisiraheli. Mose yakoze inshingano ze kugeza ubwo abasubije mu gihugu cyabo cy'i Kanani. Nawe rero Imana yawisemo igushyira ku ruhembe rwo kubohora abanyarwanda, bityo uzana abageze ku byiza bari baravukijwe. Nyakubahwa Perezida Kagame, natwe muri Journal Rugari, urubuga rw'ibitekerezo byubaka, turagushimira ubwitange, umurava, kwihangana no guhagarara ku kigabo wagaragaje kugira ngo u Rwanda, abana barwo n'abarutuye bose baba batekanye kugeza ubu kandi bateye imbere mu buryo butandukanye kandi bigaragarira isi yose. Nyakubahwa Perezida Paul Kagame, turasaba Imana Rurema ikomeze kuguha ubuzima bwiza kandi kongerera igihe cy'ubutware ku banyarwanda kuko niyo ibutanga. Turasabira abakwibarutse aho baruhukiye kandi ku munsi w'ibarura iminzani yabo izaba yuzuye ibyiza kubera ko wabahesheje icyubahiro wowe n'umuryango wawe. Uwiteka ashyira umugisha mu bikorwa byanyu byiza. Isabukuru nziza Nyakubahwa Paul Kagame, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Niyo Nambaza Asumani, umuyobozi wa Journal Rugari. Ngibyo rero mu magambo arambuye ibyo uyu mugabo Asumani yanditse hari muri 2019 yifuriza Perezida Kagame isabukuru y'imyaka 62. Ibi mu by'ukuri nta cyaha kirimo, nta kibazo kirimo kwifuriza umuntu isabukuru nziza, turabikora buri gihe. Yenda harimo akanenge nuko ikinyamakuru bwacyo cyifuriza umuperezida, sinzi niba mu mikoranire ikinyamakuru gifite ubwo bubasha cyangwa kibikora cyizera neza ko ubwo butumwa bwabo bwamugezeho. Aha ngaha mfite ubwoba ko ubwo butumwa butagera kuri perezida, ariko wabikoze aba yarangije akazi ke. Yaba niho mvuga nti nta cyaha kirimo. Icyaha kiri mu magambo yakoresheje. Icyaha kiri mu magambo yakoreshejweho uyu munyamakuru agereye Perezida wa Repubulika nka Mose. Mutekereze kumuvana ku rwego rw'umuntu w'umunyarwanda, noneho ukamugereranya n'umuntu mu kiragano cya kera tuzi wafashe wambukije abantu akabavana ahantu bari imbohe akabagarura mu gihugu cyabo. Ibyo sinzi aha bihera, kuko aha ngaha aramuvuga nka Perezida wa Repubulika, ntabwo amuvuga nk'umuntu yenda mu gihe ari mu ishyamba arwanira ibyo yarwaniraga byaje kugaragara ko atari no gucyura impunzi, byaje kugaragara ko ari yashaka gufata ubutegetsi. Uhereye aho ngaho honyine ko yarwaniye gufata ubutegetsi, ntabwo wavuga ko yakoze igikorwa cyo kuzamura abanyarwanda cyangwa se cyo kwitangira abanyarwanda. Ikindi cya kabiri gisheke ni uko avuga ngo arasaba Imana izamugumisheho igihe cyose. Ni ukuvuga ko atifuza n'impinduka, ntiyifuza no kwaba amatora. Ni bya bindi bita guhakirizwa. Inyandiko yanditse ntabwo azi neza, nta kimwemeza ko Perezida Kagame yayisomye. Ni inyandiko yapfuye kuyandika gusa, ariko ntazi ko byageze kuri Perezida wa Repubulika. Kuri we gusa byararangiye, yarangije akazi ke. Ariko amagambo arimo yo guhekirizwa niyo ateye ubwoba. Si aho gusa rero bikora, kuko noneho yafashe muri ino minsi, yafashe igihe, ubu ngubu yigize umucamanza w'abantu bose bari hanze. Abantu bose bari hanze araburanira leta, yirirwa umunsi ku munsi ashyiraho ibiganiro ngo yihaniza ba Padiri Nahimana, ba Minisitiri w'Intebe, ugeze kwa Minisitiri w'Intebe bose Twagiramungu n'abandi n'abandi n'abandi. Aha rero nkaba muriho nsange inenge. Mu by'ukuri nkawe yarebye ibibazo byugarije igihugu by'abaturage ngo hari icyo avuga nk'umunyamakuru, yagiye ku ruhande rwa leta arimo kurwanya ngo abarwanye leta.
abo barwanya leta mu by'ukuri nta n'ubwo banayirwanya, ntabwo ari imbunda bafite. abo ni abantu bazana ibitekerezo byo kuvuga ko bakwiye hari ubundi buryo bwo kuyobora kiriya gihugu. wese ntabibona, nabona ko abaturage bamerewe nabi, nk'aho yagiye ku ruhande rw'abaturage ngo nibura baburanire. nibyo nababwiraga ko uriya mwanya leta ifunga abanyamakuru, abanyamakuru baburaniraga abaturage, yabikoze bizi ko hari abandi yarerana bateguye. buriya nicyo kinanyemeza ko hari indonke bafite baharanira, zibashobora kuba bafite n'amafaranga bahawe kugira ngo basimbure abanyamakuru bavugaga ibyo abanyarwanda bafite ku mutima nk'ibintu bibabangamiye. kubera ko nicyo kibazo leta z'ibitugu zikora, ni ukuvuga ko ziba zishaka ko icyo zikora kitamenyekana, kitavugwa. ahangaha kigomba kuzinzikwa. aba rero ahangaha rwose hari ibintu amagambo yavuze yenda turaza twayumva tukareba niba ari ngombwa ko yabivuze mu mavideo anyuranye. amavideo numva nashaka kugarukaho kuko arimo akoreshwa mu buryo bwo kwibasira abantu, bwo gutoteza abantu. nkeka ko kubushyira ahangaha n'amagambo arimo yagiye kugira ibitutsi, naba nayo ngiye muri uwo murongo. gusa muzayiyumvire amavideo yasohoye muri ino minsi, harimo iya nyuma yise ngo ndaza kuyibona, ariko ni ukuvuga ko ngo yiyamaga Padiri Nahimana n'uwo yita ngo se wabo kongera mu posta. abo rero niwe yiyamye muri video. yewe nateganya kwishyira ahangaha, ariko nasanze atari ngombwa kubera ko twaba ari ukwiyogeza, cyane cyane iyo irimo ibintu bibangamiye abantu. ntekereza ko mu bintu by'itangazamakuru twari dukwiye kumenya no kudakoresha abantu. ntabwo bivuga ko utavuga izina ry'umuntu nk'uko ubu ngubu ndimo kumuvuga, ariko noneho kuba wamufata ngo umwandagaze, hazamo n'ibitutsi, ngira ngo ibyo ntabwo ari itangazamakuru. aha niba ntanze urugero nkavuga n'uwo muntu wabikoze, ntanze ingero, mvuze uwo ari we, nerekanye ibyo yanditse, mbabwiye aho mwajya kumva ibyo yavuze, kuko nashatse kubishyira muri iki kiganiro nateguye, kubera ko bifite inenge nyinshi. ntabwo mbishaka, amagambo akoreshwa ntabwo ari ayo gukoresha. ariko ninjya ku rundi rugero rwa kabiri, byo ndabishyiramo kuko byo ni ugukosora, kandi nta magambo abangamye arimo, ahubwo harimo imyumvire. iyo myumvire ni ikwiye gukosorwa n'imikoreshereze y'ayo magambo, aho ndaza kubigeraho. nibyo mvuga ko iyo urebye ibyo mugenzi wacu yavuze, iyo umuntu ku giti cye yihaye kuba umuvugizi wa leta, nta bubasha yabiherewe, kabone naho yaba yarabisabwe ku buryo bw'amafefeko ngo yerekane gusa ko azi guhakirizwa, icyo gihe aba yishyira ku ruhande rubi rw'amategeko. ese byaba bikunanije iki kwicecekera gusa ugakora ibikureba? iby'amatati hagati y'abarwanira ubutegetsi ukabigendera kure. ntabwo bivuga ko tutagomba kubibakebura, tugomba kubakebura, ariko hari uburyo bwo kubikora. iyo umuntu ari mu itangazamakuru uri ku rwego rwa sosiyete sivile, uba ushinzwe icyarimwe abari ku butegetsi n'ababurwanya. ni ukuvuga ko ugomba kubakebura ukabaha inama. ibyo abikoze muri ubwo buryo byakumvikana, ariko udafashe uruhande rumwe ngo utoteze urundi. aha niho bitangiye. nagira ngo abyumve n'abandi mubyumve, mwumve ko niba natanze urugero, si ukuvuga ko adafite uburenganzira bwo kujya ku ruhande ku butegetsi. ibyo ni uburenganzira bwe, ariko noneho bikagaragara. yamara kubijyaho ntagaruke gutunganya cyangwa se kwibasira abandi barwanya ubutegetsi, abazana ibintu by'ibitutsi. ibintu birushaho kuba iyo bumvikanamo urukurikirane rw'ibitutsi cyangwa gukoresha imvugo ikabije kujya hasi. reka mbibutse ko ari uburenganzira bwe bwo kwandika no kuvuga ibyo ashatse, kugeza igihe yenda abo wanditse bazagusubiriza
cyangwa bakabireka, ariko ni inama nziza yo kutigira umuburanyi w'ubutegetsi bwajujubije abaturage ubizi neza kandi ubireba. none se tuvuga ko bwana Asumani nguyu niyo nambaza atabona ibikorerwa abanyarwanda. Icyo nicyo akabaye uvugaho kugira ngo gihinduke aho kuvuga abantu. Turwanye system zigirira nabi abanyarwanda, nituzitsinda na bene kuzishyiraho bazabatsinda. Ibi nibyo wagombye gukora bwana Asumani. Kandi ndakugira inama nk'umuvandimwe, ngira ngo warokwiye kuva kuri ruhande rwo kwiga witotezana, kuko ibi bintu byagiye bigira ingaruka mbi cyane ku bantu bihaye bagakabya kujya kuvuga bagenzi babo babatoteza. Reka tuba tumwihorera aha ngaha, ntabwo nza mu byo yavuze, muzabisange kuri YouTube birahari. Uyu munsi kugeza uyu munsi afite seri z'ibiganiro ashyiraho zigenda ziyama, bashishikaje kuzabyumva. Reka tugaruke ku undi munyamakuru winjiye mu kibuga cyo guhakirizwa nta mutatanga, aho akoresha imvugo ziyobya niyo asobanuramo inflation. Uyu akaba nawe yarigeze kuzajya akora amasesengura afite akamaro, ariko ejo bundi ku kibazo cya David ari kuri Primo TV yaragaciye ubwo yemezaga ko amafaranga yinjira mu Rwanda ngo bitazwi ngo yatera inflation, ni ukuvuga ko yagusha agaciro k'ifaranga. Aho umuntu yakwibaza niba ubusesenguzi buhinguka kuri inflation, niba koko wabukoze azi ibyo avuga. Uwo ni umunyamakuru Karegeya, ariko si wenyine. Niba Primo TV wamubazaga wumvaga bafite ibitekerezo bimwe, ntabwo yigeze yamucyanga mubaza ati ibyo bintu uvuga ndumva bidashoboka. Yo kugura cyuma ngo aticwa, uri kumva? Avuga ati ndayamuhaye, dore ndayamuhaye, ngo yaragiye muri metero 30 amaze kuyafata nuko. Ariko aho hari iyindi noneho, hari indi nabonye avuga ngo avuga ko umugore n'abana bashimuswe, abana 4. Iyo yo nayibonye kuri channel imwe ifite na subtitles mu Gifaransa. Yego, ushaka kuvuga nyine ni ukugira ngo abanyarwanda n'abaturarwanda n'abanyamahanga batumva ikinyarwanda bumve ko bikomeye. Muri iyo video nabwo akavuga abana barashimuswe, akavuga ko bamwambuye amafaranga reserve force ngo mu muhanda wafumbwe, akavuga ngo yamburiwe i Karongi, akavugamo telefone ze ngo ribu yatwaye. Donc ariho avuga ngo yambuwe igisirikare kimwambura ayafumbwe, igipolisi ngo kimwambura imodoka, hanyuma ngo na ribu imwambura telefone. Muri make byinshi ndagenda mbigarukaho, ariko abantu nk'abariya harimo utuntu twinshi ndahera ruhande. Ibya mbere kuri video ya mbere, uwo yahaga raporo wamuhaye amafaranga ngo ayashyire cyuma ni umuntu bahanze. Kumubwira ngo agiye kugura, ngo agiye gutanga amafaranga muri gereza kugira ngo cyuma aticwa, ibyo ni ibindi. Kumva ko cyuma yakatiye imyaka 7, nubwo mu byagendeweho harimo itegeko ritakiri en vigueur, ariko ntabwo yakatiwe urwo gupfa. Ntabwo yakatiwe urwo gupfa, kandi nta hantu ntabwo gereza zo mu Rwanda wakwishyura ngo wari kwicwa ntiyicwe, nubwo igihano cy'urupfu kitariho. Bira icyo ubwo ndototera kuvuga ko ni uburyo bwo kugira ngo ni nko gusebya inzego fete. Muri gereza ninde bishyura? Ati nashatse undi mwavoka Gashabana yaraguzwe. Ibyo bintu nkunda kubivuga. Burya abantu bagiye bubaha imyuga yabo, bubahe n'iy'abandi. Gashabana yabaye batoni, yayoboye urugaga rw'abavoka. Gashabana ni senior, turamuzi mu manza zikakaye, sibyo? Za politike, ngira ngo n'urwa Mugesera niwe na Victoire Ingabire. Urwa Mugesera umanza ari udakemwa. Ibyo byose Gashabana uko tumuzi yagurwa nande, kuzihe nyungu,
kuki yagurwa mu rubanza rwa Cyuma izo zindi kuki ataguzwe? Ubwo ni ukuvuga ngo Gashabana yagurwa, nubwo nzi ko nta n'umwavoka wagurwa, ariko kuri Gashabana urwego ariho kameme yagurwa ngahe, kuyihe mpamvu, ku bya Cyuma kurikiranyweho yakatiwe imyaka 7 cyese ari uwakatiwe wenda burundu, ariko nabyo ntibishoboka, nta hantu ibyo bintu biba. Hanyuma abakozi ba Cyuma, umuzamu n'umushoferi bo basanzwe bamusura, basobanuye ko no muri gereza ya Mageragere udashobora kubonana n'umufungwa. Icyo ni icyambere. Icya kabiri, kubera bino bihe bya covid. Yego. Icya kabiri, nta mufungwa utunga amafaranga muri gereza. Harya ubwo n'umufungwa ni umugororwa, sinibuka kimwe muri ibyo. Nta muntu ufungiye ufunzwe utunga amafaranga ngira ngo bayagenda bakayashyira muri kantine, bakayaha abasosiyale, bakamukorera fiche, noneho icyo akeneye muri kantine akagifata bakavana kuri ya fiche. Ubu nabwo ntibyemewe, bayohereza kuri code. Voilà. Ntukareba ngo afitemo nyungu ki. Inyungu za mbere nari amafaranga abona. Kuko niba atanze raporo ati bari kungendaho, telefone bazitwaye, nako telefone ngiye kuyivaho, urumva wa muntu wamuhaye amafaranga ahita avuga ati kumbe uwo twatumye kuri Cyuma nawe ari menase, batangire bongere begeranya ndi, abakomeze kubona amafaranga mu nzira zitemewe, kuko niyo bita arishisoma irisite. Ejo bundi ngira ngo ribe yari bisobanuro na transparency imusanze, ni ugukira, ni umukiro udafite inzira zisobanutse. Kubona amafaranga yo hanze, jewe nshobora kuyabona wenda nakoze inkuru nkayigurisha hanze, nshobora kuyabona nakoze traduction n'urugero, nayavunikiye kwa. Ariko kuvuga ngo ndahendeza, oya ntago kuvuga ngo ndasakuza bayazane, amafaranga wasakurije akaza ari menshi, uburyo yakoreshamo ntabwo ubu ndikubura amagambo yo gukoresha, kuko mba nanga kwahuranya, kuko byari byose ni umuntu kandi aracyari umwere nubwo agishakishwa. Ariko ikiriho ni ukuvuga ngo urabona amafaranga uyaboneye ubusa, ntiwayakoreye no kuyarya, urayarya nk'utara, kandi atume usuzugura inzego zagushyiriweho cyangwa wagizemo uruhare mu kuzishyiraho. Icyo rero ni ikibazo, nicyo gikomeye cyane. Ntituzi ngo abona angahe, ntituzi ngo uriya yari yohereje angahe, ntituzi noneho ibyo amaze gutangaza biriya cyane biriya bifite na sous-titre z'igifaransa, ntituzi ngo bimaze kumwinjiriza angahe. Ariko se arayinjiza yayakoreye, aho arayakonsomera kubera ko atayavunikiye, arayakonsoma atesha agaciro ifaranga. Hanyuma nyuma yo gutesha agaciro ifaranga, ubwo nanze gukoresha amaterima aremereye, ariko arasuzugura inzego. Ni nkaho inzego ntazemera, zaramurenganije, yabonye umurengano uri kumuha y'ubusa. duhere ku ngero yiha rero, aho yemeza ko amafaranga ya David wa wundi bavuga ko ngo akoresha izina rya Hassan, rya Cyuma Hassan, ahereye ku ngero yiha, aho yemeza ko amafaranga ya David ahabwa aramutse yakoresheje uko ashaka yahita agusha ifaranga ry'u Rwanda. Agatanga ingero zishekeje, aho ngo David aguze umuneke akawutangaho menshi, yishyuye menshi ku muneke, cyangwa se akishyura menshi kuri taxi ya moto. Icyo gihe kuba yishyuye menshi byagusha ifaranga ry'u Rwanda. Ko avuga ati come on, bihuriye kuko. Agatanga ingero zishekeje rwose. Noneho ibi uzi ko bizasohoka kuri YouTube, we munyamakuru Karegeya, uzi ko bizasohoka kuri YouTube ikabonwa n'abantu benshi, wari ukwiye kugira isoni zo kwitiranya ibintu.
zo kwitiranya ibintu ugatanga ingero nk'izi ngizi, ariko bikaba biri muri rwa rugendo rwo gushaka guhatirizwa ugakabya bya bindi bavuga ngo arayicuranga ayica imirya. Urumva ko guhera ku rugero nk'uru nguru ukavuga ngo amafaranga David babona bamwoherereza, ibyo yari yabitinzeho nyine avuga amafaranga David bamwoherereza, ngo ayo mafaranga yakurusha ifaranga ry'u Rwanda. Gute? ngo kubera ko niba ahuye n'umuntu ufite umuneke ku gatebo, umuneke agahita agura 50, abapandishije ibiciro. Niba afashe moto akayiha yatanga n'ingero kuva aha ngaha kujya hehe, akayiha amafaranga aya n'aya bamuciye, yabagushije ifaranga, agaciro k'ifaranga. Ni ugukabya, ni ukutamenya n'icyo uvuga ahubwo. Koko ubu se uwo muntu yaba ameze ate ngo kubera ko yabonye amafaranga atayaruhiye ajye kuyatagaguza ngo ni ibintu bitakumvikana? Ese kuba yarayabonye bimuvanamo ubwenge bwa kimeza yari asangamwe, umusaba kuyakoresha neza akayazigama, ndetse ibi rwose basobanura ko kubera ko ayabonye bimuvanye ubwenge yari asangamwe. Ese naze noneho no kuzigama ategereje hazaza, dore ko atazi ko bazakomeza kumuha amafaranga. Ibyo ni ibintu umuntu yakwibaza kuri David. Ese kubera ko yabonye mu buryo ngo budafututse agiye kuyatanga gusa, ntazi neza ko aho haturuka atazakomeza kuhaturuka n'umuntu w'umuswa. Ngiye gukoresha ijambo rihinga, ariko mvuge ni umuntu w'umuswa utazi neza ko ibyo bintu bizahagarara. Ahubwo se iyaba u Rwanda rwari yubowe neza, aho abari hanze batembera mu gihugu cyabo nta nkomyi, bakakizamo nta nkomyi, ntawe babuza, maze bakazana ayo madovize bakubaka za quartier zimwe na zimwe zirimo na haniriya iri munsi ya peyaje yamezemo ibyatsi, hari mu minsi mike hazaba harimo inyamaswa. Aho bikozwe ahubwo gutyo, ntabwo u Rwanda rwaba rutera imbere kurushaho. Jya hakurya muri Uganda, ufata umuhanda uva mu mujyi ugana Entebbe, uzagenda ubona amakaritiye yubatswe n'abantu bakora i Londres, bakora muri Amerika, babiziga amafaranga bakazakubaka, akemera akizirika akajya gukora ikiriya gikorwa cyo kubaka inzu mu mujyi w'igihugu. Fata abanyanigeriya bakora muri bino bihugu byateye imbere, barivuna bakavunika, ariko bagasubira iwabo bakajya kubaka iwabo kubera ko bafite uburenganzira bwo gutaha mu gihugu. Wese babikora ute mu Rwanda? nibuza bagahita bagufata bavuga ngo uri mu barwanya leta, kubera ko umunsi umwe ugiye gutanga igitekerezo, kuba atanga igitekerezo byonyine uba ngo wahindutse umwanzi wa leta. Mutekereze amafaranga bajya muri kiriya gihugu muri ibi bihe bya periyode z'impera z'umwaka, abantu bari bifuza kujya kuruhukira mu Rwanda, bajya kurira ubunane na Noheli iwabo, cyane cyane ko muri bino bihugu haba hanakonje. Abantu bavuga bati wigiye mu Rwanda ugasangira n'abavandimwe bawe iyo minsi mikuru, nta cyiza kirenze icyo. Aya mafaranga wazana bangari, mutekereze buri muntu wese ntabwo yagenda adafite amadolari nibura 1000 azatanga muri kiriya gihugu. Mutekereze abanyarwanda bari hanze bose bafata intege basi bajya mu gihugu barimo gutanga aya mafaranga, maze mu ngarukire noneho ku byabaye mu minsi ishize bitari na kera, aho u Rwanda muri ino minsi ya covid rufite ibibazo, twazamuwe n'amafaranga aya ngaya utujana 50 40 abantu bohereza mu Rwanda kugira ngo bafashe abo mu muryango wabo, barihe mituweli, barihe amashuri y'abana. Mu nyandiko ya David Himbara yerekanye ko ibi byabaye, aya mafaranga akusanyijwe yaje ku rwego rwa 2 ku mafaranga y'amadovize agoboka igihugu cy'u Rwanda. Ibara ry'igihugu cyari kiyobowe neza, ahubwo bakwiye kuba ari cyo kintu kiri imbere, akaba ari cyo kintu bifashisha bakavuga ati abanyarwanda ntibatembere mu gihugu. Ese bibananiza iki? Kubera iki? Kubera afite yanyote y'ubutegetsi, kuko bayobora nabi. Baravuga ati nibaramuka baje bakabwira abanyarwanda uko ahandi bimeze, abanyarwanda bazahita bajya mu mihanda, bazatwivumbura, bazaba benshi bazatwivumbura. Iki gituma batemera abanyarwanda kugaruka. Ni ukuvuga ko batazi neza ko
kubuza abanyarwanda kugaruka bifite ingaruka ku bukungu, nta n'icyo banashingikizaho kuko abanyarwanda bose si abanyabyaha. Abanyabyaha barabazi, babashyize ku malisiti, bamwe babatangiye impapuro zo kubafata, bamwe baranafata. Ariko cyonyine kumva ko baramutse batumye abanyarwanda baje kugira gutembera mu gihugu, n'icyo gihe baba batumye bazaganira n'abo mu muryango, bakabasigira batinya ibitekerezo. Nta kindi cyera cyirabura, byose babihimba inyuma. Iyo bagiye kwipfunyika baravuga ngo bariya ni abantu barwanya igihugu, ni ibigarasha, ayo magambo yarashaje, nta magambo atagize n'icyo avuga, kubera ko barabizi neza, bazi neza ko icyo batinya ni ubutegetsi bwabo ko bwagwa baramutse baretse abantu bakaza, kubera ko bagerageje kuganira n'abantu. Ntasinzi ko babona abantu bajya kuri buri muntu cyangwa se bafunga abantu, cyane cyane ko hari n'abo badashobora gufunga, bingira ngo bimaze kurenza urugero. Ibyo rero barabizi, niyo mpamvu batemera ko abanyarwanda bagaruka mu gihugu cyabo. Ariko ntabwo bizahoraho, icyo twabasezeranya ni uko ibintu bitazahoraho. Ni n'ibintu ahubwo bituma bagira isura mbi cyane. Ni nabyo abanyarwanda bo bari hanze bakwiye no gushyiramo imbaraga, bakabyerekana, bakerekana ko igihugu kiyobowe n'abantu bahoze ari impunzi bagahunguka, noneho nicyo gifite impunzi nyinshi hanze, kandi kikabigiramo umurava kugira ngo zibaheze hanze ntacyo bahereyeho, bahereye ku bintu by'ubusambo, bahereye ku bintu byo kudashaka gusangira ubutegetsi n'ibyiza by'igihugu. Ibyo bintu niho bakwiye kugera. Ibyo nayo bimaze kuba ingero nyinshi zivuga uko abanyarwanda bababazwa n'uko abandi bari mu bindi bihugu bataha bakajyaho bakagira ikintu bakora mu gihugu cyabo. Uyu munyamakuru rero Karegeya, urebye ibyo avuga mu kiganiro dushobora gushyira agace, ni ibintu wumva akoreshwa n'ishyari, ni ibintu wumva ko atifuza ko David yagira ayo mafaranga. Ntabwo yifuza rwose ko hari ikintu uwo David yagira, nubwo abivuga yenda ashyiramo akantu yenda k'umunyabwenge katarimo ubuhubuzi cyane, ariko ibyo avuga ubwabyo byerekana ko harimo ishyari, harimo kudashishoza, kubera ko avuze ku byerekeye amafaranga yinjira mu gihugu, igihugu gifite uburyo kiyakontorora. Ayo mafaranga yinjiye mu gihugu yinjira ari amadovize kugira ngo uzavunjiremo amanyarwanda, kuko ntabwo David azakugura uwo muneke n'amadovize, azagura umuneke n'amafaranga y'u Rwanda. Ni ukuvuga ko azaba yavunjishije, azaba yanyuze ku byo forex bureau. Izo forex bureau ziyoborwa n'abanyarwanda, zitanga imisoro. Aya ni magambo ahubwo yatanze akazi. Ariko umva aho umuntu nk'uyu nguyu witwa ngo ni umunyamakuru atangiye kuba umunyamakuru w'inda, ahindukiye akajya kuvuga ngo bitera inflation. Inflation guteye? Iyo utageze ntugereranya. Iyo utinyuka kuvuga ikintu nk'iki ngiki kizwi mu buryo bwa ekonomi, abantu biga mu mashuri, ukakivuga utanga urugero nk'uru nguru uhereye ku mafaranga aza mu mufuka wa David, kandi nawe akagera mu gihugu, kubera ko aya mafaranga nta kundi kuntu yayatunga atayavunjiye mu manyarwanda. Wumva udakorwa n'isoni? Usibye rero ko nta muhanga utazi ko abaturage bo mu Rwanda babayeho, ari byo Karegeya avuga ngo hari za videwo, ngo hari videwo ngo ariko noneho ngo ifite ifite noneho subtitles, ni ukuvuga iyi ngiyi bagenda umuntu yavuga basobanura, ngo iyo videwo iravuga ibintu imutabariza ku buryo ngo abanyamahanga ngo bazabyumva kumva ko mu Rwanda hari byacitse. Ahubwo se noneho ikitari cyo ni iki? Abanyamahanga bazi neza ibera mu Rwanda, mugenzi wanjye, bazi neza ibera mu Rwanda. Ngira ngo mwebwe umuntu amufungiranye muri ako gahugu mugakeka ko ariko isi imeze. Ntabwo ariko isi imeze. Isi ni umudugudu koko. Ibyo mukeka ko bihishe mu Rwanda birazwi neza, birazwi neza. Iki cyo kuvuga ngo yakoze sous-titre,
z'iyo videwo noneho ngo abanyamahanga bakabimenya, ibi rwose ni ugusetsa abantu, kubera ko abanyamahanga ni ukuvuga ibihugu bikomeye bifite za ambasade aho ngaho bikeneye kumenya icyo u Rwanda rwitwara, bifite za ambasade, abakozi bari muri ambasade nakubwira ko nka 1/2 bashinzwe kuzana amakuru umunsi ku munsi, isogonda ku isogonda, bayaheza igihugu cyabatumye. Rero ibikorwa mu Rwanda, ibivugwa mu Rwanda birazwi n'ibi bihugu byose umunsi ku munsi. Bambwira uti babivuga mu Kinyarwanda, reka nkubwire, guhera kuri disikuru ya perezida wa repubulika ukamanuka kuri disikuru yenda y'umusirikare runaka, ukamanuka ku y'umuyobozi w'intara w'akarere kugera ku rwego rwo hasi. Ariya madisikuru yose barayazi, barayafite, barayakoresha. Uti babigenza gute? Reka ngukuntu babigenza. Buriya ambasade, muri ONG byose bigasantarizwa muri ambasade, hari abanyarwanda bashinzwe guhindura amadisikuru mu Kinyarwanda mu ndimi zose, bitewe na ambasade iyo ariyo. Niba nda ambasade y'Uburusiya barampindurira mu Kirusiya. Abanyarwanda rero bagomba kubihindura, noneho icyo gihugu gifitiye ambasade kikaba kizi amadisikuru akorwa muri icyo gihugu yose. Ndetse kugira ngo batanibeshya babigenza bati, bafata iyo disikuru iyo ariyo yose bakayiha abantu bari muri za ambasade zinyuranye, uri mu Rwanda, undi umunyarwanda ukorera yenda muri ambasade runaka yo muri Ethiopia, undi ukorera muri Simbizi, bakabaha umukoro wo guhinduranya kugira ngo noneho bagereranye, barebe niba koko ibyo bavuga umwe atabeshya yahinduye ku buryo nyabwo. Bamara kubibona bakavuga ati nibyo, bamaze kubona ko bihura. Nguko uko amakuru ava mu gihugu ajya mu bihugu bikomeye. Wirirwa rero kuvuga ngo David yakoresheje ngo video ngo ashyiraho ngo sous-titre ngo nukweka ngo nuguharabika inzego, ahubwo se wavuze uti izi nzego nizikore neza ku buryo ntawe ugomba kuzivuga. Ndaza gushyiraho agace ahubwo ka Mwizerwa Silver. Mwizerwa Silver nkomeje gushimira cyane, we ku rwego ntabwo yakora ku rwego rw'abanyamakuru, akubwira ko ari umunyapolitike, ariko yagarutse nawe kuri ibisobanuro. Yarashimije ukuntu yabigarutseho, uko yabisobanuye ako gace. We Silver nta kibazo cyo gukorana nawe, sinzi ko yavuga ati bakoresheje igihangano cyanjye tutabyumvikanyeho, kuko hari igihe duhura mu bikorwa byinshi. Silver Mwizerwa akantu yakoze ni akantu keza cyane, nabyo byerekana ko turacyafite abantu bakomeye ku baturage, bavugira abaturage. Silver Mwizerwa akaba ari umwe muri bo, kuko yasubiye inyuma. Nawe yarafunzwe kandi tubyibuka, yarafunzwe, ishyaka rye bararizambaguje, ariko kugeza n'uyu munsi aracyahagaze ku maguru yabo. Nibyo twagombye kwifuza bagenzi bacu barimo kudaragaza bajya hirya hino, bava ahangaha bajya ahangaha kubera bya bindi by'ibinyamakuru bw'inda. Nibagume ku maguru amwe, bagume hamwe, hanyuma bagire bakomeze bakora umwuga. Kuki ngaho muri wa muco batavuga bati nituzimutwerera kubera ko atazivunikiye azazisinda maze asigara ari kudutemagura mu bukwe, azirwanaho kugira ngo avunike, amenye aho inzoga zituruke. Wumva politike y'intore, politike y'intore uko imeze. Ni umuntu naguha ntuzaba wavunikiye icyo kintu, ntuzavunikiye icyo kintu, uzagikoresha mu kudestabiliza. Muse ni igicucu. Ni gute umujurnaliste? Nibyo bintu ngende kuvuga. Banyarwandakazi, tujye tureba aho igihugu cyacu kiri kugana, turebe uko ibintu bimeze. Ushobora kumbwira gute ukuntu utari kureba
niba ari ibyo ngibyo kubona niba icyo washingiye ngo umuntu ngo ashobora kujya ku isoko ngo kubera ko yabonye amafaranga ngo atamuvunnye ngo akaba yazamura ibiciro by'ikintu, ibiciro by'u Rwanda bigenda bizamuka kubera ko hari amafaranga yinjiye mu gihugu. Beneri ibyo ntirabidekarara cyangwa ngo ibivuge, cyangwa se ikindi ndaza gutanga n'urundi rugero ati ibyo ngibyo biri guteza ibibazo. Umva ubwenge abantu ibitekerezo byabo bafite, singuga ku by'ibitekerezo uko utavuga ntabwo wenda twari kubona ibyo tuvuga, ariko byerekana umuntu ibyo atekereza, wanabihuza no na politiki iriho ukabona ko harimo quelque chose qui cloche l'andoda. Icyo kintu tubanze tucyumvikaneho. Arabizi neza, akora itangazamakuru mu gihugu, azi ubuzima bw'abanyarwanda muri rusange, azi umushahara munini mw'iki gihugu, azi n'umushahara mutoya, azi ko dushobora kwiga tukarangiza humanité, tukarangiza kaminuza, noneho umwe agakora mu rwego runuru, kandi barize amashuri amwe, undi hakaba hari urwego azajya gukoramo agahembwa amafaranga mukubye inshuro zigera kuri 20. Ntarebe kuki icyo kintu atagikoreraho etide ngo abe ari cyo areba, ahubwo asange ko ari cyo gishobora kudestabiliza ubukungu bw'igihugu, kuko kizanabuza wa wundi. Kuko icyo ngicyo nanashatse wanakireba, niba twese turangije kwiga dufite turangije kwiga amashuri angana, ngiye kuba mwarimu batangiye bampa 50,000, undi bamuhembwa inge miliyoni cyangwa 500,000, ankubye inshuro 10 cyangwa inshuro 20. Ntutekereze ngo mwarimu uri guhembwa amafaranga nahurira n'umuntu uhembwa amafaranga ya naya mu guhaha bizagenda bite? Kuki atari kuvuga icyo ngicyo ko ari cyo kibazo ahubwo gikomeye cyane abantu bagakwiriye kurebaho, kurusha kureba kuzaza guhembura umuntu wahangayitse cyangwa wakinnye cyangwa ugiye kunogoka kubera inzara. Icyo kintu kuki atari cyo mwicara ngo murebeho, mwari cyo mujyaho impaka, ahubwo mugashaka kugira ngo mukikire, munyure hirya, munyure hino, murebe muti abana banabahaye abanaba bahembuka, urizwa nuko amarira shoke amazi akanure ngo kubera ko abanyarwanda bari guhana. Iyaba byashobokaga bose ahubwo ufite agahundi. Ese ikindi kintu nanone twongera kugarukaho tutarajya kwiyo ngingo, ku ngingo yindi kw'icyo gice cy'iyo ngingo, ikintu cyo kuvuga ngo amafaranga ava hanze, ngo abantu bo hanze, mw'abanyarwanda mwe amacakubiri abamarira iki? Abantu bo hanze ni abantu bo hanze ni bande? Mugende mu detail muvuga muti inyamaswa zo hanze, ariko muvuga ko ndari inyamaswa, ariko kuva ari umuntu ari kuhundi nta kibazo cy'ingyo cyakagombye kuba gihari, nta kibazo. Ubu isi isigaye isa yarabaye nk'umudugudu, irafatirwa mu rwara mu ntoki. Umuntu arahura n'undi kuri chat, amakuru umeze utete, ndaha ariko ndarwaye, warwaye, sorry hangane rwose, reka nkoreza amafaranga kugura ibinini. Ayo mafaranga araza akamugeraho kubera ki? Ni nkuko ari nibyo no mu gihugu hajyaho itegeko rivuga yuko nta muntu ukwiriye guhundi. Urumva ushaka guhunda yagenda ajya kuyanyuza mu ibyo bya harya ni RDB ni ibiki ayanyuzemo, noneho igigenda yaha abishaka, kuko nibisi yarabaye umudugudu, abantu baraganira, umuntu ari muri Amerika aganira cyangwa bagakorana byose nk'abantu bari kumwe, no mu gihugu bari kumwe nabyo ngibyo bihagarare. Bizaba bisa nuko rero nta kintu cy'ubumwe, nta kintu cyo gukundana, nta kintu cyo kumuri, nta kintu gitoya gihari. Haraho nanone yavuze bati kuntuza ku mafaranga ava hanze ngo ashobora kugira kudestabiliza ibyambe n'ibyo yari yavuze ngo gutuma ngo agafaranga gatakaza agaciro, kubera ko ngo abantu bayabonye ngo nibazi kuyajera, ngo ushobora kubona amafaranga ya naya ngo umuntu wamuhaye amafaranga abone ko bikaze, ashake n'abandi nabo bayamuhe. Kandi ayo mafaranga toujours nkunda kubivuga, amafaranga ava hanze ajya ku bantu ku giti cyabo,
mu gihugu kitemera ko n'ishyaka ryagendera ku nkunga zo hanze, mu gihugu kitemera ko najya muri sosiyete sivile abanza muri guverinoma centrale cyangwa Minecofin, niyo nuza ajya ku bantu ku giti cyabo, yo ni plus dangereux ku bintu bibiri. Icya mbere aturutse hanze ajya ku bantu ku giti cyabo, atari abafamiliye, ari ubutumwa nk'ubwo bugize. Ikintu cya mbere ndaheraho kugira ngo abantu bacyumve neza, reka mbere kugitusha ku bantu benshi, ni inflation. gutakaza agaciro ry'ifaranga, gutakaza agaciro k'ifaranga. Amafaranga avuye hanze direct kuri individu, aje mu madolari, yaravunjishije, sibyo? Banki Beneri, banki centrale ntabyizi, sibyo? Ni amafaranga yinjiye igihugu kitabasha gukontorora. Uriya muntu ubwo inflation irazite rero, David niba bamwereje ibihumbi 5 by'amadolari, akabeshya wenda ko agiye kugura cyuma da sipozo, atanze 2 asigaranye 3, yaboneye ubusa ibihumbi 3 kubera ko yabyakiriye akagimageragere wenda muri gereza agasigira cyuma 2, ibindi 3 arabirya ate kuko atabivunikiye. Niyo handi aragenda akasanga umuneke waguraga 50 bamubwira 200 bacirikanya akayishyura. David nagura umuneke wa 200 nakaregera naza wa munyagataro wabonye umuneke wajya kuri 200 bigakunda, nanjye ni yaranca uri kucyumva icyo. Ubwo ibiciro birazamutse kubera iki? Amafaranga ari mu gihugu banki centrale itazi. Uri kubyumva? Najya gutega moto, ti motari urajyaye ngiye mu miduha, kuva mu mujyi ujya mu miduha ati ni 3, agahita yishyura. Wa motari n'uwaragarura aramuca 3. Uri kucyumva? Ibyo abantu babyumve gutyo. None icya kabiri wenda cyo kigoye kitareba abantu benshi kubera ko batabivugaho rumwe, ni ukuvuga ngo abantu amafaranga ava hanze abayafata, abo bantu inyungu zabo bayohereza nizihe? Ni ukudestabiliza igihugu, na inflation ni destabilisation y'igihugu. Ariko noneho ni nko kumubwira ngo dore aho uri ntibakwitayeho, nitwe tugutunze. Si sawa? Barakwambuye, wagize akarengane, wakoze umuhanda wafunzwe ntiwishyurwa, none buganyira kuraya. Ubwo muri make azakeza umuha amafaranga aca amazi wamwambuye. Birumvikana? Biratuma acika intege aho kugira ngo agane mu nkiko ku isoko yakoze ntiyishyurwe, aho kwizera inkiko ko zaca urwo rubanza rikamuhuza na reserve force, wa wundi uri kumuha amutunga aramubwira ibyo we akora na biriya byo no guhimba. Icya kabiri ubwesikoro, kuko hari amageragere niba bavuga ko nta muntu wo hanze uhura n'umugororwa kandi amafaranga umugororwa adashobora kuyagira, ariya mafaranga ntayo yatanze tout simplement, sibyo? Kuba atarayatanze uwayamuhaye nawe akeneye ubutabera, nubwo wenda atari mu Rwanda cyangwa ari hanze. Aramutse abukeneye ni urubanza rwiyongera ku zindi inkiko zo mu Rwanda zari zifite. Urabyumva? Niba hari kuburanisha banyweye urumogi, hakaba kuburanisha bafashe abana ku ngufu, hiyongeyeho nibyo babiri biteje. Uwohereje amafaranga ku muntu kuri individu ntaho amusinyiye, none akaba amubeshye ko yayagejeje yajya kandi bidashoboka, urwo rubanza narwo rugiye mu zindi. Uri kunyumva? Ejo abanyamakuru tuye tuvuga ngo imanza ziratinda kubera iki? Hazamo n'izitari ngombwa cyangwa iz'abantu biteje. Uri kunyumva? Rero ubwo icyo nari mvuze yapfusha ubusa ngo ukagira gute? Se umuntu ni igicucu? Mwabonye ko abanyarwanda ari ibicucu ku buryo abona amafaranga akayatera inyoni. Ahubwo se wenda kwako ngako kuvuga ngo kuyatagaguza, nta muntu uzi uhembwa amafaranga yamara guhembwa umushahara agahembwa umushahara wose awujyana mu kabari. Ari ibyo ngibyo nyine upfusha ubusa. N'ubu nano mu gihugu abantu bahembwa umushahara, abagore bakirwa barwana n'abagabo babo bati urahembwa ariko ntitubona umushahara ahantu ujya, uwujyana mu kabari wose. Uswati ukwezi kugashira ujya kwishyura akabari. Ibyo nibyo byaba ari ibibazo byose. Ibyo ngibyo rero n'ubundi umuntu yayapfusha ubusa yanayakoreye mu gihugu ariho ari.
ikindi rero ngicyo cyantuza cyo kudestabiliza igihugu, aho yavuze ati ushobora gufata amafaranga yatanga nk'urugero ati kuri Ngendahimana David ati nka kuriya avuga yuko bamwambuye amafaranga ku mihanda n'ibiki byo yagiye acinga mu modoka n'iki, noneho ngo umuntu yamuha ayo mafaranga wagasigara wenda yabikomparaga nk'uko yasigara amwita ko ari wowe pere we ko ari umufatiye runini. Wiwi abamuramburushije, abamufashije, abamurengeye, wakagombye kukugirira neza wakoreye arakwambuye, namara kukwambura inzara irakwishe, abana babuze amashuri yo kwiga. Hari n'igihe ibyo bintu ashobora kuba yabikoze kugira ngo guhimeho ko abo bana bawe bo kuziga, wo kuzarya, wo kuzubaka. Ntihagira undi muntu ku ruhande uza akavuga ati kuko yumvise agahinda ufite n'ibibazo wowe nabyo, umutakiye uti wenda nshobora kwivuza ndarwaye ariko zinivuje kubera ko nkennye, akaza kugufasha aho ngaho nta kibazo cyaba gihari. Kandi koko numwita umubyeyi ko kurengeye nyine azaba kurengeza abari n'umubyeyi kuruta wa wundi wakunyaze. None sibyo tujye tuvugisha kuri rwose. Reba mu bintu nanga ikinyoma, nkanga n'umuntu. None se hariya suburiya wari ushatse kuvuga iki? Nyine umuntu wagufashije uzamwita umubyeyi kuko yagukoreye igikorwa cya kibyeyi, kandi yagukoreye igikorwa cyiza kitakozwe gisimbura icyundi wakwambuye. Icyo kintu rwose tujye tukiyumvisha kandi tukimenye. Wagikoze nyine yego ntiwamuramya nk'Imana, nkanjye ntawe naramya ngo yangiriye neza kuko ndamye Uwiteka Imana yanjye. Akenshi nanavuga ko ari n'Imana yabikoze kugira ngo umuntu abeho. Niyo nanarebye urekorekeje system mbona abantu bakoreramo n'ibintu abantu bakora, mbona hanini hari igihe bakora ibintu bagira ngo kanaka arapfa kandi ugasanga kanaka arabyibushye ameze neza. Ibigeragezo nibyo bajya bavuga ngo bigeragezo bitabayeho ntiwaburi mu nzira, intambara zitabayeho ntiwaburi mu nzira, n'ibiki byose ngo ariko nibyo bidutungira ubugingo ngo bigabukomeza ukabyibuha ukumva urashishe. Ari nayo yandirimbo none kizu cyaririmbye ngo iyo ntaza kuba mu mwijima sinari kumenya urumuri, ngo ntarata ibibi by'umwijima, sibyo ngo ariko arawusobanura kugira ngo uzamenye bya byiza by'urumuri. Nibyo byiza nyine, hari igihe umwijima turi gucamo n'ibibazo byose turi gucamo ariyo nzira yo kugira ngo tuzabashe kugira gute, tuzabashe kubona urumuri nyarwo. Mu by'ukuri rero izo ngingo ebyiri twavugaga twongere tuzivuge neza. Ikintu bita manigrame cyagiyeho kubera iki? Kuki kitafashe kondisiyo kivuga kiti umuntu wese uzajya wohereza amafaranga mujye mubanza au niveau international ajya amenye we agomba koherereza, cyangwa se ntibinabaho kubera iki ariho manigrame? Kuki ariho MTN mobile money? Kuki ariho ya bya Western n'ibiki byose byohereza bira byinshi bigenda serivisi zabayeho kugira ngo abantu batuye isi babashe gusangira ku butunzi bagiye bafite. Ariko bwa bujya bintu nakwita se niba nabyita ubusambo cyangwa se bya bindi bigugumiriza bigesha gusiga handi heruwe ngo bikukumure byishyira, ngo ntabwo ngo ibyo ngibyo ngo byemewe. Ni hehe bitemewe ku isi? Ni hehe bitemewe ko umuntu agomba guhundi? Ibihugu bitabyemera nyine, cyangwa se iki bitewe n'icyo cyakoraho ntabyemera, keretse ari amafaranga agiye kugira gute kuza agiye bimwe bita kudestabiliza, ari ukuvuga guhungabanya cyangwa se kwica abantu cyangwa gukora ibikorwa bigamije kurimbura abantu n'ibindi. N'amafaranga aje kugira ngo afashe umuryango kubaho, afashe umuryango kwivuza, afashe umuryango kurya, afashe umuryango gukodesha inzu, afashe umuryango kwiga, afashe abantu bafunze kugira gute. Ibyo ngibyo sitopre hatazagira umunyarwanda wumva ibyo uriya mugabo yavugiraga kwiriya cano ngo yumve ngo ibyo bintu ngo nibyo ngo koko ngo birababaje ngo bigize gute. Ndumva nabanje kugira nkabyumvise aho ngaho. Rwose icyo kintu tucyumve kandi tugisobanukirwe. Iryo terabwoba ntibakaribazaneho. Hari aho yavuze rero ngo buriya ngo umwanya w'amashyaka ngo wa muntu ku giti cye ngo n'amashyaka ngo ntiyemerewe gufata iyo misanzu ndetse n'imiryango mpuzamahanga ngo bitagize
hari amategeko atemerera amashyaka yo mu Rwanda gufata umusanzu uturutse mu masosiyete hanze n'ibiki. FPR irabikora. Hari umuntu twaganiraga ari muri forum de parti ubu ngubu barimo tuganira, ambwira ngo babajije icyo kibazo, kubera iki mwebwe mufata uwo musanzu n'ibiki byose bituruka hanze n'ibiki kandi mukagira relation nka FPR ifitanye relation hagati yayo na ntuza ngo niba ari y'abashinwa yashyaka ngo ry'abashinwa, ariko muzambwire PSD ifite ubuhe bufatanye n'irindi shyaka, PR ifite ubuhe bufatanye n'ibindi shyaka, biriya bihita bikwereka ayo mashyaka bari kumwe ari mu ubwo bwato ni mashyaka bwoko ki. Kubera iki babona babikora bo ntibabaze bati kubera iki mubikora, ariko ngo hari ababibaje baravuga ngo n'uwo musanzu kubera ku impamvu ngo tuwufata ngo ni ukubera ko ngo twebwe ngo tugire ubuntu ngo tubasha kubagabanya nk'abana bacu, nuko nguko bashaka kubafata tubahe cyangwa two kubaha. Ariko ishyaka ryagombye kwitwa ishyaka, ntiryitwaga shyaka ngo ryirirwe rishaka kugendera mu kwaha kwa muge kwirikuriye, ahubwo rigashaka uburyo ryagira za imbaraga za politike, imbaraga zishingiye kuki, zishingiye kuri byose. Naho ibyo ngibyo byo kuvuga ngo banyarwandakazi ngo biramutse bigenze bitya ngo bigenze gutya ngo oya, biriya ni uruhenda abana, mujye mubimenya. Ubundi iryo tegeko riva hehe? Riva ku yihe si, rivuga gwiki, rigira gute ku buryo ishyaka ritazahabwa umusanzu n'urishaka cyangwa n'ishyirahamwe runaka cyangwa n'iki, ko ari zo mbaraga bitewe n'uburyo byarikunze. None bize no mu banyarwanda ngo umunyarwanda ngo uzamuha ari uko ngo ni ibintu biri très dangereux. Mugende mujya kubwira leta mwe abanyamakuru mwe, tubabwire ndetse n'ababwire ngo mbabwize nani na rimwe, mugende mubwire ubutegetsi buriho, mugende mubwire FPR n'abambari bayo, muzi icyo muzababwira ni igiki? Ni ukubabwira muti abanyarwanda baravuga bati kandi koko ibyo bintu biraba. Kubera iki hari abantu bahembwa imishahara ya mirenge kandi bose banganya amashuri? Kubera iki? Kubera iki murwanya? Kubera iki ushaka kurwanya umuntu wahaye undi ngo azaza kudestabiliza ubukungu bw'igihugu, utarebye wahembwa umushahara wa mirenge kandi hari undi bagomba kuzahurira ku isoko ahembwa dukeya? Urumva ahubwo icyo ngicyo atari cyo gisho, ahubwo byahise binyereka yuko burya iyo ufite ibya mirenge wihaye kurenza abandi, ahubwo ariyo politiki yo kudestabiliza ubukungu bw'igihugu. Ahubwo wagakoze wenda wasanga hari abo waryaga umunosho, wenda icyo ngicyo wakivuze. Kuri icyo ngicyo rero kw'iyo dosiye niyo kintu nagira ngo urabona nkitinzeho cyane, kubera ko ni ikintu cyambabaje, mpita mbona ko harimo ibintu nakwita, nshobora kubyita nk'ibintu byo guhemuka, cyangwa se niba nabyita ubugome simbizi, kubera ko ubona ko ibintu mu Rwanda byose bisa n'ibifunze. Abanyarwanda bari mu nzara, barahinga ukabona izuba riraje rirabicincuye, ibitishwe n'izuba biranduwe n'abantu ngo nibyo ngibyo ntibyemerewe guhingaho. Ibindi umunyarwanda agahinga ibirayi, batihinga ujyana mu mashyirahamwe. Icyo kintu cyumve, hinga ujyana mu ishyirahamwe, ikusanyirizo, ryakusanyirizo umunyarwanda yageneraga umuntu ibyo kurya, yageneraga isoko ibyo kurya akajya gucuruza mu isoko. None isoko niryo rishaka kugenera umuhinzi ibyo kurya, kandi umuhinzi ariwe wabyihingiye. Urahinze ujyanye mu ikusanyirizo, ntujyana mu ikusanyirizo kuko baranduye byose, imyaka bayijyanye, uragenda bazakugurira ku mafaranga runaka. Bamaze kukugura kuri 200, ayo mafaranga baguhaye uribuka ko ikiro cy'ibirayi ejo nubikena cyangwa ejo bundi uzajya kubigura kuri 300 cyangwa 400. Ni kimwe n'umuceri. Abo umuceri mwarabumvise, guhinga umuceri, warangiza umuceri uvaho agashishwa kangana nka gutya,
atubwiyeho nko mu biro nk'icumi hashobora kuvamo nk'irobo cyangwa se iki nubwo havamo n'inusu. Mwumvise igiciro cy'umuceri bagurira umuntu ku kiro. Abahinzi b'umuceri namwe mutwungane muduhe commentaire kugira mu byibutse. Epui kuzajya kugura wa muceri ugasanga inshuro umuceri wikubye. Ni ukuvuga ngo niba utanze ibiro 10 by'umuceri ushobora kuzashiduka bya biro 10 wabiguzemo ikiro kimwe kandi ari wowe wihingiye ku ifumbire yawe, ku murimo wakodesheje, ku bahinzi washyizemo, ku mbuto waguze. S'il ibyo bintu ni ibiki? Kujera umuntu ku kantu kose ukajya kurebuzwa no kurebuzwa mu nkono y'umuntu y'icyo yariye, kureba mu mufuka w'umuntu kujya gukora mugira ngo urebe ko hari akantu karimo. Kose politike iyi nta politike irimo, nta politike, mufite politike mbi. Nimurangiza ngo abanyarwanda ngo mwangisha ngo ubutegetsi abaturage. Uriya ntekereza ko uyu munyamakuru ibyo wabonaga avuga byanze bikunze ari kuvugira leta iriho, ntiyari kuvugira. Ariko siyo mitekerereze kandi nibyo atekereza nibyo batekereza ko turabibona. Nimurangiza rero mwirwe muririmba ngo abanyarwanda ngo turakennye, ngo umuzunguzayi ngo ari gutesha ngo yafashwe kubera ko ari guteza akajagari. Ese koko yafashwe ko ari guteza akajagari? Nibyo se biteza akajagari no gutanga biteza akajagari. Tujye dukoma urusyo tunanarebe niyo ngasire irimo iri gusera kurwo rusyo. Ibyo bintu tujye tubyitegereza neza. Kwibanda ku icyo kintu ukibaza ari byo twavuga tuti ibyo byose zo service de transfer zagiye kubera iki? Zagiye kugira ngo zibeho nk'amarobo, zibeho nk'amastati, zikora iki? Icyo kintu uzaze ugisubize, wenda uzankurikira uzanyumva, uzugisubize utubwire ibyo bintu, iyo politike yawe yazanye, iyo ahantu mwarerewe, iwanyu batatangaga, iwanyu badatanga, mutazi ko aho isi igeze, ku isi iri mu gihe cy'ikoranabuhanga. Igihe cy'ikoranabuhanga kitubwira rero yuko isi ari akadomo, umuntu ahari hose ahakorera ibishoboka n'ibidashoboka. Ikindi kuvuga ngo umuntu ngo mu mafaranga ava hanze, mu mujyi tuhabona abantu benshi bari gusabiriza. Ayo mafaranga ko bari abantu bari gusabiriza batayajyana mwibara kubera iki? Ko abo bantu barasabiriza na leta irasaba. Kuko iyo bayihaye inkunga ntabwo biba bayihaye inkunga kuko bagize gute, nuko iba yayasabye ibona ko ikeneye inkunga nyine, ikanasaba n'inguzanyo. Sibyo? Kubera iki tareba muri bya bindi yahawe byose ngo ize gusaba gufasha abantu basabiriza. None abantu bari gusabiriza hariya, umunyamahanga yahise arabahereza bakakira. Si amafaranga aturutse mu mahanga, si ay'abanyamahanga. Ayo mafaranga ahubwo bakagombye kureba bati niba amafaranga yaje aba yinjiye mu gihugu, aba yaje guteza imbere igihugu, mwumve n'imitekerereze y'abantu iki. Ntago mutekereze uko igihugu cyagombye kuzamuka nuko igihugu cyagombye kugira inyungu zishingiye ku banyagihugu kubera ko abanyagihugu bateye imbere, ahubwo icyo murangamiye cyane no kureba ko umunyagihugu yasonza, yabaho nabi, yahangayika. None se niba ashaka kugura uwo muneke, cyangwa se akagura uwo mugati, cyangwa agura iyo sukari, ibyo ntibisora. Iyo bisoza amafaranga aragenda akajya muri Rwanda Revenue, akajya mu ngengo y'imari y'igihugu. Hari ubwo ayo mafaranga abagiye ngo agiye kuyatwika, cyangwa se abajarama, cyangwa bayahatanze ikintu giteze wenda gishobora keretse ari amafobia ari kugendanye akwirakwiza hirya no hino. Ntegera ari amafaranga ari valide, nta kibazo yabateye. Icyo nicyo abantu bakagombye gusobanukirwa. Biriya no kurangaza abantu ni iterabwoba, kugira ngo n'umuntu wese uzabikora uzashaka kugira azavuga ati biriya bintu birabujijwe. Ni iterabwoba kugira ngo mugume mu nzara, mugume mu bukene, mugume mu bibazo. Mubona amafaranga Filmagisi TV ifata ikagenda aro bagiye gusura niba ngo bamwitaga niba ari ingagi niki, mubona ko bibaterura nk'ibifaranga bingana bitya, bakagenda bagashyira abantu. Ibintu byananiwe na leta itakoze ngo ijye kureba bari abantu, ugasanga za Filmagisi zabikoze, ko tutarabona bayirukankaho. Ayo mafaranga bayaturutse hehe? Ariko bakirwa birukanka ku muntu bagendeye ngo nuko yavuze ibibazo bye yatejwe
ngo yavuze abayobozi kugira ngo banze kuvugwa yahezwe mwa nyina, niko umunyarwanda yavuze. Impamvu uvugwa rero ni uko hari icyabaye. Niba uvugwa kuko uvugwa amafuta ibyo umuntu avuga atari byo, tiyo yamezire yo kuvuga uti ibyo binavuga ntabwo ari byo. Niba ari byo ufite amahirwe 100% yo kuvuga uti iriya muntu wako narahemutse, reka ndebe uburyo namufasha kugira ngo bira bibaza bivemo. Burya nta utakatababaye. Umuntu niba ari ati narakoze ndirukanka kugeza nubwo mbura amafaranga yo kwivuza, none ari kuyasaba, nurangiza ujye no kumwirukankaho ngo ari guteza ngo ubusambo n'ibiki byose. Abanyarwanda rwose twagize urukundo, ibyo ngibyo bitumarira iki? Ibyo bimaze iki? Abasaba amafaranga hirya no hino ni benshi. Hari umuntu tujya twumva abantu bari gusaba, hari umugore avuga ngo araho nigeze kumva ngo ntabwo ngo yagiye ngo iburayi ngo koza ngo imirambo, niba ari imirambo n'ibiki, nyuma umwana waza gufatwa n'uburwayi, ubwo burwayi abumaze kumufata byagenzwe n'iki? Fundraising y'abantu baterateranyije ku isi hose, baramuha twumva ngo yagiye kwivuza hehe nahe. Ariko yaza kubarwanya leta cyangwa se avuga ati hari bitagenda mu gihugu, hari uburyo ibi n'ibi bitaye. Si no kurwanya leta, mu mbabarire mbivuze nabi, nuko badushimutiye izina njya mbivuga. Iyo urwanyije leta nawe uba wirwanya, kuko no kurwanya abakora nabi, abategetsi nawe abayobozi bakora nabi. Harimo abakora nabi kuko barwanywa cyangwa system iri gukora nabi muri rusange. Ariko twumvikana ibyo bintu rero muri gukora ntabwo ari byo. Muri uburyo ibyo bibazo muri iterabwoba nibyo nabwiraga abanyarwanda mu bimenye kandi mu bisobanukirwe neza, nta kintu ibyo bintu byabagezaho. None rero biraza bikazana none ku kintu nagiye mbikurikira cyane, ku kintu ngo cyo gucuruza ngo dosiye ya Cyuma. Cyuma zigaye yarabaye iboro. Niba Cyuma ariko mubona ko kumucuruza ari inyungu kubo mudashaka ko bagira inyungu, mwamufunguye akaza akaburiza mwizo nyungu. Ni mumufungura azaburize mwinyo nyungu, niyo mubona ko kumufunga nta uretse ko no kumufunga mbona nta n'ikintu byunguye. Ahubwo mumufungure vuba azaburize mwizo nyungu, yongera asubire mu nyungu yararimo. Ko no gucuruza ko dosiye ya Cyuma. Byerekana ongere mbivuge. Hari ibyo bavuga bati, hari icyo nanone yavuze ati Gatera Gashabana no mwavoka w'umuhanga, no mwavoka utakora ibi nibi niwe. Ntabwo twinjira ku bya Gatera cyane. Gatera yaranangiye yaramburaniye, kandi koko Gatera iyo mufite muri kuburana muhagaze imbere y'umucamanza. Aha rero ndagira ngo rwose nsoza iki kiganiro, ndagira ngo mbere na mbere nihanganishe imiryango y'abafungiye ubusa yose, abafunze ubwabo nabo mbihanganishe. Ako ngiye inama mwebwe mwokamwe n'ingeso guhakirizwa, mbabwira ko muracyafite igihe cyo guhinduka. Nimufashe bagenzi banyu hasi, mureke kubatoteza, ahubwo mufashe bagenzi banyu bandi bavugira abaturage, aho kwigira abanyifatanyacyaha na leta imara abaturage. Simbifuza kuzicuza ngo iyo tubitekerezaho hakiri kare ntituba turi aha ngaha. Nimureke gushinyagurira bagenzi banyu bazira ubusa kubera ko batinyutse kwamagana ikibi. Nimureke kwikoma abanyarwanda batari muri gihugu bakora ibishoboka byose kugira ngo igihugu kive mu gutegekeshwa ikinyoma n'ubwishongozi bupfundikiye amagorwa y'abaturage mu ngeri zose. N'ibi byose bibananiye, nabagira inama yo guceceka, hato batazagira ugucira umugani w'agahanga witwe n'iki gati napfuye urw'abagabo wowe uzazira akarimi kawe. Mbifuje mwese impera nziza z'umwaka wa 2021 ndetse n'itangira ryiza ry'umwaka wa 2022. Bari kumwe nanjye Emmanuel Senga, ndi hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, muri leta ya North Carolina. Mukomera. Byari byasohotse mu binyamakuru nk'uko mwagejejweho nanjye Emmanuel Senga wa Bwakeye TV. Muramuke